Mbifurije kugira ibihe byiza nanone kuri mwe bakunzi ba Think Again. Kimwe mu bintu buri wese yifuza no kugira uwo bahuza uburyo bwo kuyobora imitekerereze cyane cyane ishingiye ku marangamutima n'ubwo benshi bitabakundira. Ni twiringiyimana patience, benshi muri twe bafata umubano ushingiye ku rukundo nka ya mikino bita video games. Iyi ni imikino umuntu akina ashishikaye, ariko yamaze umwanya runaka mu nzira zo gutsindwa no gutsinda, abatari bake bahita barambirwa maze bagafasha hasi ibyo bakinishaga bakiruhukira. Ni kenshi twumva ku maradiyo mu magambo tubwirwa n'inshuti zacu, inama duhabwa muri izo nzira zose tuba dukeneye ko zadufasha mu gushikama mu rukundo tuba turimo muri iyo minsi. Turareba amafilimi ari romantike tukifuza kubikora nk'uko babikina, twirengagije ko burya byose biba bishingiye kuri script. Turanezezwa n'amagambo meza mu ndirimbo zivuga inkuru z'urukundo, zaba iz'abahanzi bindi wacu cyangwa se abimahanga bitewe n'ibyo dushaka kumva. Hari imvugo numvise umuntu avuga ati, iyo umuntu yishimye mu ndirimbo anezezwa n'umuziki, na iyo umuntu ahangayitse akurikirana amagambo agize iyo ndirimbo. Ayo magambo rero aramucengera agashwanyaguza umutima, abatari bake bisanga barimo kurira, naho abandi bibafasha kongera kubona akabaraga ko kongera kubaho muri bo. Kimwe mu bihangayikishije inyoko muntu magingaya n'iki gikurikira, ubusanzwe twakagombye gukunda umuntu nyuma tugakoresha ibintu, ariko ubu turakoresha abantu mu mitima dukunze ibintu. Uburyo dukoresha mu kuganira busobanuriza ingingo byuzuye, turatsindwa mu mitima yacu tugatwarwa n'abo tutigeze tubonana na rimwe usibye ku mafoto honyine. Tubaza Google ibibazo byinshi kurusha uko twabazanya twebwe ubwacu. Icyizere muri twe cyaragabanutse, muri twe harimo igisa no gucungana, mbega ibintu bibi, mbega impinduka zikabije muri iyi mibereho. Nta gushidikanya hari byinshi mu bibazo bishobora gukemuka turamutse tubiganiriyeho aho kuganira naho. Kuki twamara igihe cyacu tuvuga ibidafitiye umumaro imibereho yacu? Kuki twakwemera ko amasegonda yacu 86,400 twemererwa buri munsi twafatamo make cyangwa menshi tuvuga inkuru z'ibihuha kuri bagenzi bacu kubera iki? Igihe kiracyari cya kindi, ariko imbogamizi zo kukibamo zo zabaye nyinshi. Amacenga ashingiye ku rwiganwa n'amateka aratuzengereza maze benshi tugakosa. Kera ukiri muto wabwiraga umuntu ko umukunda kubera ko umukeneye. Ubu bwo amaze gukura ubwira umuntu ko umukeneye kubera ko umukunda. Iyi nteruro uyumve neza, usobanukirwe itandukano riri hagati yo gukenera umuntu no gukenera ibyo atunze materiel. Ihame ry'ubutungane dutegereza kubonera mu bandi nyamara nta bubaho n'iryo ritubuza kuramba mu isi y'amarangamutima meza. Kurema amashusho y'ibyo twibwira ku mpamvu z'imigenzereze y'abacu ni bimwe mu bituma umubano udatera kabiri. Kuki duhunga inzira y'ubwiyunge tugashegera guca mu nzira y'ubwigunge? Kuki dushaka ko badutunganira muri byose aho kubigena nk'inshingano za buri wese? Kuki uwuriwe niwe wowe, uwo ndiwe niwe njyewe? Guhisha karango kawe bwite cyangwa se identite yawe ntawe bitaniye no gucukura urwobo wibwira ko ruzagwamo amazi azuhira imirima yawe, nyamara warurangiza ukaba uwa mbere mu kururuhamamo. Sinshima ko imigirire y'ubumuntu bubi yakwimakazwa ngo niko ndi kandi nta kundi, ahubwo ndashimangira ko tudakwiye kwirebaho nk'intungane gusa ngo twumve yuko uko dushaka ko ibintu bigenda ariko bigomba kuba nta kabuza. Buri munsi ujya wibwira uti, nimbasha kwera imbuto ziryohera ubwenge bw'abandi, nta kabuza umusaruro wo kuziryaho uzagaragarira mu bikorwa byabo. Nabo nibabigenza batyo kuri njye uko biri kose impinduka zizigaragaza. We don't change people but we inspire them. Icyo ngicyo gitekerezaho, nta muntu uhindura undi ahubwo tuberera imbuto. Umubano ukomeye ntago ari ukwimika kubusanya no gucungana, ahubwo ni ugutizanya umurindi mu mbaraga zo gushyigikirana. Gufatana urunana, guhana inkunga hazamuka mu ntego ya buri umwe, ndetse no kuzamura urwego rw'ibikorwa kugeza aho umuntu wawe umufasha kuba yisanisha kuba we. Mu rukundo ni byiza kwirinda ubugugu no gutega ibiganza ngo ugaburirwe urukundo, nyamara we ntacyo utanga mu mafunguro y'amarangamutima. Umwe mu mitwari tuvuna magingo ya benshi bajya mu rukundo nk'abajya mu nzu y'ibyumba bifunguye, bakinjira muri kimwe basohokera mu kindi. Ingendo nk'izo rero nizo zidutera kumva twuzuye imibare idashira, aho uburyarya no kutavuga ibintu mu mazina yabyo. Ingaruka zabyo kandi ni ukubaho bumva uburibwe bwo mu mutima, bigatera benshi kumva barambiwe, hamwe benshi bikura mu kibuga basa n'abarimo guhunga.
abazi iby'urukundo bemera ko buri umwe muri twe akeneye wa wundi uzamufasha kumva impamvu zo kugera ku mpinduka ze bwite. Wa wundi uzagufasha kwibaza uko witwara mu mvugo no mu ngiro. Wa wundi utumutekereza ukanagaragaza ubushobozi bw'imbere muri wowe. Umukenera kumenya intego zawe zo ku rwego rwo hejuru. Wa wundi ugutiza umurindi agashyigikira ko wakora impinduka iwawe zikagera no ku bandi. Wa wundi ukubahira ibyo mutandukaniyeho mugafatanya kwishimira ibyo muhuje muri kamere zanyu. Niba utari wabona usa n'uwo wifuza, ngaho nawe ibaza uti mbese uzanyegukana azaba yegukanye usa n'uwo nifuza kwegukana. Wibuke ko nta muntu uhindura undi amwerera imbuto. Mbifuje kugira ibihe byiza, nitwa Uwiringiyimana. Patience, think again.